Tutti Frutti, song by Elvis Presley, released in 1957 on the album Elvis. Mfite umukunzi witwa Sue, azi icyo gukora. Mfite umukobwa witwa Sue, azi icyo gukora. Uwo mukobwa w'inshuti yanjye aranzunguza, akanjyana iburasirazuba, akangarura iburengerazuba. Uwo mukobwa niwe nkunda kandi niwe nihebeye. Tutti Frutti uruti, Tutti Frutti, Tutti Frutti, Tutti Frutti uruti, Tutti Frutti. Mfite umukunzi witwa Daisy. Uwo mukunzi yenda kuzansaza. Mfite umukunzi witwa Daisy. Uwo mukunzi yenda kuzansaza. Azi kunkunda, yego. Azi kunkunda bikwiriye. Azi kunkunda biboneye. Ntago we wakwiyumvisha ibyo ajya nkorera. Tutti Frutti, Tutti Frutti, Tutti Frutti. Yego, Tutti Frutti, Tutti Frutti, Tutti Frutti. Mfite umukunzi witwa Daisy. Uwo mukunzi yenda kuzansaza. Mfite umukunzi witwa Daisy. Uwo mukunzi yenda kuzansaza. Azi icyo gukora, yego. Azi ibyo gukora. Ntago wakwiyumvisha uburyo ajya abinkorera. Mfite umukunzi witwa Daisy yenda kuzansaza. Mfite umukunzi witwa Daisy yenda kuzansaza. Mfite umukunzi witwa Daisy yenda kuzansaza. Ntago wakwiyumvisha ibyo ajya nkorera. Ntago wapfa kwiyumvisha ibyo ajya nkorera. Tutti Frutti uruti, Tutti Frutti uruti, Tutti Frutti uruti, Tutti Frutti uruti. Mfite umukunzi witwa Sue. Uwo mukunzi azi ibyo gukora. Mfite umukunzi witwa Sue. Uwo mukunzi azi ibyo gukora. Anjyana iburengerazuba, akanjyana iburasirazuba. Yego, azi gukora kandi azi gukunda birenze. Mfite umukunzi witwa Daisy ariko yenda kuzansaza. Mfite umukunzi witwa Daisy ariko yenda kuzansaza. Azi icyo gukora kandi azi gukunda. Ntago wakwiyumvisha ibyo ajya nkorera. Umukunzi witwa Daisy yenda kuzansaza. Ntago wakwiyumvisha ibyo ajya nkorera. Amagambo ari mu ndirimbo y'umuhanzi Elvis Presley yitwa Tutti Frutti yo mu 1957 iri kuri alubumu Elvis yo mu 1957. Wakoze kubana nanjye. Hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Niba ugiye kandi like na subscribe urakoze, ugira ibihe byiza.